mubuzima bwanjye aho nzaba ni hose nakunzi cyusa nakunzi cyusa kugukunda kwiga umuziki naniwe ndushye ndi umukene ariko we ubwe yibwiriza kujya ama itike imvana hahandi ikanzana ku ishuri nigira n'ubuntu kugeza na n'ubu turacyicarana kamfasha ubu ngubu ntabwo nyine yabikunze ariko anyihanga ndamukunda cyane rero ni papa wanjye reka agire icyo atubwira Yesu ashimwe Amen umwe ibyuma bigenda gahoro gake hari umuntu uri muri twe umukozi w'Imana dukunda twa Anita Pendo tumusuhuje ryose turagukunda ahaguruka ahaguruka uhaguruke rwose twabimenye ko hari rwose aha karibu cyane turamwakire n'ukuri Imana imuhe umugisha abamukunda muri hari turagukunda n'ukuri we love you undi muntu nibagiwe kwakira n'ukuri turi kwakira abahanzi n'aba artists numva birambabaje ngeze inyuma n'umuntu ari imbyi ndirimbe inkora ku mutima cyane haleluya arankunda kuki mudakomye amashyi haleluya amen n'umukozi w'Imana nubaha cyane haleluya nibagiwe pe ambabarire pe nsabye Imana imbabazi urumva hari n'abandi benshi n'abakozi b'Imana tutabashije kubona kubera aya matara ariko hari undi nkunda cyane nawe nabonye Alenuma umushumba aposo n'ukuri bapepere babone ubwiza bw'Imana Amen so mwumbe ikaze rwose buri muntu wese wageze hano mwumbe ikaze rwose tugiye kwakira rero umuntu mvugira ngo umuntu burya mu bantu haba habantu kandi buri muntu wese agira ubuntu buri kuri we butandukanye n'ubwundi umukozi w'Imana tujye kwakira ni umuntu ufite ubuntu budasanzwe ku buzima bwe haleluya bimwe mu navuga ngo muri mu birera akoreramo ni ukuvuga ineza y'Imana maze kumva indirimbo ze zirimo ineza y'Imana nyinshi hari abantu bamumenye ukunda kurimba ineza y'Imana niba mumukunda munyemerere duhaguruke ku maguru yacu dukomere Imana amashyi kubwe prosper ngomezi dukomere Imana amashyi kugeza ageze hano amashyi tumukomere amashyi prosper ngomezi we love you Hallelujah. Hallelujah. Murasa neza muraberewe. Mwikomera amashimeshi.
naho iminsi ibaye myinshi icyo yavuze ntabwo gihera naho iminsi ibaye myinshi ntacyo yavuze ngo gihere imenye ibidukwiye mu gihe nyacyo ntacyo yavuze ngo gihere imenye ibidukwiye mu gihe nyacyo ntacyo yavuze ngo gihere yambwiye ko ntacyo nzaba kumwe nayo naho imisozi yakurwayo n'Imana idahinduka ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira ibyo dutekereza si umuntu ngo ibeshye iyo uvuze biraba ntacyo yavuze ngo gihere si umuntu ngo ibeshye ibyo yavuze irabikoze ntacyo yavuze ngo gihere yambwiye yego ntacyo nzaba turi kumwe nayo naho imisozi yakurwayo yo kwizerwa
wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe sinzigera nibagirwa ya mirimo wankore sinzigera Amara
Turi hano kubera urukundo rw'Imana. Haleluya. Umubyeyi urashobora kumukorera amakosa akaguta mugashwana burundu. Ariko Imana turacumura ikatubabarira. Twava mu masezerano ikatubabarira. Kubera ko yatanze umwana wayo ku bwanjye nawe. Haleluya. Rekisi yose. Zavugioneza,
kwa mama zioneza ya zavugioneza yangirie
numva mu mutima numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu warakoze nta yindi ndirimbo numva mu mutima numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu warakoze nta bihe nta bihe Hallelujah. Nuva mu mutima wanjye. Uretse yo kuvuga ngo Yesu wagize neza. Amajambo ni make mwami. Amajambo ni make mwami. Hallelujah. Hallelujah. Nayi ndirimo Nayi ndirimo Yemera ubwire ndi kumwe nawe urarinzwe Ntacu zaba Ntacu zaba Chaka kumba chane, nacho zawa. Zawa reka tugende na bend. Hallelujah. Watamiri mana yawe. Igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma nkabona nta nzira we numvirwe igihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacu zaba ndi kumwe nawe urarinzwe mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacu zaba ndi kumwe nawe urarinzwe igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma nkabona nta nzira we numvirwe igihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacu zaba ndi kumwe nawe urarinzwe mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacu zaba ndi kumwe nawe urarinzwe ufite ubwoba bw'iki witinya mwana wanjye ntacu zaba ndi kumwe nawe urarinzwe komera witinya mwana wanjye ntacu zaba ndi kumwe nawe mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacu zaba ndi kumwe nawe n'ukuri ntacu zaba ndi kumwe nawe ntacu zaba ndi kumwe nawe
byose biri muri Yesu ushaka ubwami bwayo no gukiranuka gusa yarivugiye ati ngi kandi mwizera yo magambo kwara yukuri we ibyo dukenera byose biri muri Yesu dushaka ubwami bwayo no gukiranuka gusa yarivugiye ati ngiye kubihindura bisha kandi mwizera yo magambo kwara yukuri we ibyo dukenera ibyo dukenera ibyo dukenera byose biri muri Yesu ibyo dukenera ibyo dukenera komera Ego. Ah! Twagiye. Hallelujah! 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 Ah. Zari zongi zamashi kumwami wacu. Amen. Munyemerere nimwicare rwose turakomeje ni gitaramo cyacu. Tugiye kongera twakira umukozi w'Imana Papi Clever na Dorcas. Yes. Baze baduheshe umugisha. Maze nyuma turi buze kongera turacyataramana gusaba ntugende rwose turacyafite abantu benshi ariko mwari muzi yuko Pastor Ben ndetse na Madame Chance bari hano bagihari ese hari abantu babakunda murahari Yesu arakora yemwe niba utarasubizwa yewe bigende bite ntugakupa umutima hallelujah hallelujah Papi Clever ndetse na Dorcas tukomere imana amashyi ku bwabo tubakomera amashyi n'abantu bakomeye cyane murabizi ko Papi Clever na Dorcas bari mu gihe cyabo gikomeye cyane n'ukuri tubere ku rukundo rukomeye cyane Yeah.
yaba data ariho nagomba meze uko nguko ariko ikintu yakoze nuko yabanje arananganiriza arangiza anyumvisha ko nari ngenyine ambero mubyeyi kugeza ubwo nafashe umwanzuro wuko ninkora ubukwe nta wundi muntu nzambika ingofero atariwe kandi narabikoze muribaza umuntu nagiye kwiga umuziki naniwe ndushye ndumukene ariko we bwe yibwiriza kujya ama itike imvana hahandi ikanzana ku ishuri nigira n'ubuntu kugeza na n'ubu turakicara na kamfasha ubu ngubu ntabwo nyine yabikunze ariko anyihanganire ndamukunda cyane rero ni papa wanjye reka agire icyo atubwira Yesu ashimwe Amen ndatunguwe ku munsi nk'uyu kuri itariki nitwa Aimable nsaba Yesu ndu mu pasteur mu itorero rya ADPR nkorera umurimo w'Imana igihundwe mu karere ka Rusizi niho nyobora amatorero yo muri ADPR akorera mu karere ka Rusizi na Nyamasheke na Karongi ndatunguwe cyane kuko ntabwo ndikwanga muri event ari byo bita to steal the show sinshaka rero kwiba show ya papi reka mvuge ibintu bikeya nari narakumbuye umunsi nzaba ndi kuri stage hamwe na papi ariko ntabwo naje mbitekereza mu mutwe wanjye ariko avuze bino numvise nshimye Imana muri Kristo Yesu reka icyubahiro cyose sifa zote na heshima zimurudirie Mwenyezi Mungu haleluya haleluya hanyuma icya kabiri ndashaka gushimira Imana yaremye papi ikamurema na Dorcas of course hanyuma ikabashyiramo impano nziza yo kuyiririmbira reka rero mvuge ku kintu aho bakunda kwerekeza umuziki wabo mu kuririmba indirimbo zo mu gitabo indirimbo zo mu gitabo mu cyongereza bazita hymns cyangwa se les hymnes mu gifaransa buriya hari impamvu zitwa hymns hymns nuvuga ngo ni indirimbo ziba zaratoranijwe kugira ngo abantu bazihurireho ndashima Imana rero yaturemeye ikaduha umuziki kuko nakoresha ijambo ry'igifaransa bavuga ngo la musique connect music connect umuziki uraduhuza Imana ishimwe ko navuye Rusizi ukava hehe mu matorero atandukanye nta kindi cyashobora kuduhuza Imana yakoresheje umuziki kugira ngo tube turi hano tuyishimire icya kabiri mpamvu mbivuze ni ugukomeza namwe kubashimira ko yabashyize mu buzima bwa Papi Creva na Dorcas kugira ngo mumushyigikire kugira ngo akomeze kuririmba izo ndirimbo kuko Imana yaramukoresheje cyane benshi muribuka muri Covid ukuntu indirimbo yaririmbye zo mu gitabo zadufashije twese abahanga rero baravuga ngo indirimbo zidufasha kuramya Imana nk'uko bikwiriye les chants nous aident à louer Dieu d'une façon efficace mu buryo buri efficace mu buryo butunganye icya kabiri indirimbo zidufasha gusenga les chants nous aident à prier niyo mpamvu n'abahanga bavuze ngo chanter c'est prier doublement ngo iyo uririmbye uba usenze kabiri imana ishimwe ko yaremye indirimbo kandi karemana Papi Creva na Dorcas muri iki gihe kugira ngo badufashe gusenga abahamya ko badufashe gusenga ni mu bishimira imana ariko icya gatatu ngiye gusorezaho kugira ngo ntibasho yabandi abahanga baravuga none ndakoresha muri gifaransa murambabarira ngo les chants nous aident à proclamer notre foi indirimbo zidufasha to proclaim our faith
nibyo nyakubaho mushumo mukuru w'itora DPR yatwigishije mureke tumwamamaze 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 kuzageza igihe n'abatamushakaga bamukunda mu izina rya Yesu wote wakasema amen hanyuma rero ngaruke kuri izi ndirimbo muzikunde kandi na Papi Creva mukomeze kubakunda no kubashyigikira haleluya haleluya Yesu ashimwe cyane hari indirimbo muzabona ziva mu ndimi zitandukanye ariko nimufata na kiriya gitabo mujye mubanza murebe hari za izo duturimba zaravuye igitwe mu badivantiste zaravuye mu yandi matorero atandukanye izaye mu bazuru mu baho w'Imana b'Ibugande abandi banyafurika iz'abanyarwanda iz'abarundi iziki ariko reka mvuge indirimbo imwe hano ntekereza ko twese dushobora kuba duhuriyeho iriya ndirimbo ivuga ngo uri inkuru uri inkuru haleluya haleluya iriya ndirimbo yahimbwe ivuye ku mupoete w'umuswedwa mu ijambo ryawe ry'igiswedwa rivuga ngo o story good rivuga ngo uri inkuru imana nkuru ariko igira uburyo bwinshi bwo kuririmba hano ntekereza ko twe dushobora guhuriraho abantu bahamya ko umuziki indirimbo zaduhuje cyane na zino zo mu gitabo imana ahagurukije Papi Creva na Dorcas ngo baririmbe mu gihe nk'iki nimumfashe duhaguruke mwumva ukuntu bitunguranye bigize bite ariko twese izo ndirimbo ziduhuza mu izina rya Yesu Would you please put me on G? Nehemiah, please give me G. Sol. Reka twakire umukozi w'Imana Pastor D Nshobaramuzi ayoboye Zion Temple Kimironko reka tumwakire reka dukomereze amashyi menshi arayakwiriye ndavuze Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana ndavuga Yesu umwana w'abami reka tumwongera amashyi haleluya Imana iba umugisha reka mbabaze tugihagaze imbere yuko wenda Papi Creva na Dorcas mugenda na band niye ndirimbo batararirimba mwumva bagomba kuririmba yo mu gitabo iyihe hamwe natwe murayishaka ko bayiririmba yoyo nyine se nta yindi se mutubwire yindi kuko umwami Yesu ankunda bimeze bite kuko umwami Yesu ankunda iyo nayo murayishaka oya mutubwire yindi iyindi mutubwire yindi 22 mugakize mutubwire na nimero nta kibazo mutubwire iyindi imwe baza kuririmba muraziririmba zose mu gitabo cy'indirimbo harimo indirimbo 500 kandi zose barazizi